ndi kwibaza uriya guverineri uhasigaye. Yes, gitifu w'intara aragiye, uturere dutatu tune kuri dutanu dutakaje abayobozi. Guverineri ndi kwibaza intara zahicometse cyangwa se niwe wavumbuye abibaga umuriro. Niba bavumbura yabibaga umuriro aho twabyemereye ariko bati munkize munkize abari santarari igiye gushyiraho muri bawe umaze. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje, Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya stasiyo ku nyubako ya Ikaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 46 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango. Rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Mowap, vodka ya Mowap, Mowap Mirano yina jitera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, nyarubuga mu kwenga agasembuye. Tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Mowap. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwandamage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cy'abona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Usanzwe utembera, ukorera cyangwa se ukaba ufite inshuti n'abavandimwe ujya gusura mu mujyi wa Huye n'utundi turere tuwukikije, Covenant Park Inn Guest House igufitiye amacumbi meza kandi ahantu hatuje cyane. Covenant Park Inn Guest House iherereye mu mujyi wa Huye imbere ya Controle Technique. Neza neza uhita ubona icyapa kuri ako gahanda. Ibindi byose ukenera ubisangamo: ibyumba bifite amazi ashyushye, interineti, parikingi, icyumba cy'inama, amafunguro n'ibindi. Ku bantu baje ari itsinda, umuryango cyangwa se abaje mu mikino inyuranye, abo Covenant Park Inn yabashyize gorora kuko ibaha apartement yabo bonyine bagakomeza kwisanzura nk'abari iwabo. Akarusho kuri wowe wumvise ubu butumwa, ugabanyirizwa ibiciro iyo ubabwiye kuturutse ku Muryango TV. Hamagara kuri nimero 0788 57 0002 cyangwa se 0786 63 35 741 bakwakire na yombi. Urashaka ahantu ho gukorera kandi hisanzuye? Inyubako MicLink yiteguye kwakira ubucuruzi bwawe n'ibindi bikorwa binyuranye. Inyubako iri kuri yenzi neza ku muhanda haberanye n'ubucuruzi: supermarket, pharmacy, kenkayori, coffee shop na restaurant, bar, liquor store n'ubundi bucuruzi bunyuranye. Gana inyubako MicLink. Abashaka gukora ubucuruzi bwa coffee shop, bar na restaurant, iyi nyubako yubatswe mu buryo buborohereza ubucuruzi burimo ibikoni n'ibindi bikoresho binyuranye. Inyubako MicLink ikora ku muhanda munini imbere ndetse n'inyuma, ikaba hagati mu zindi z'ubucuruzi ku muhanda ahantu hagaragara kandi hagendwa, ikagira parking ihagije, internet n'ibindi byose byorohereza ubucuruzi bugezweho ubu. Hamagara kuri nimero 0786 63 35 41 uhabwa andi makuru.
nyuma ya Europepa ikuraho abayobozi bakarere ka Musanze cyangwa se abayobozi mu turere nka dutatu tw'intara y'amajyaruguru ndetse na gitifu w'intara y'amajyaruguru nyirizina hahise hasohoka indi Europepa ikuraho guverineri w'intara y'amajyaruguru karegeye birakomeje urakoze cyane ejo mu biganiro bya nakoze muri kino cyumweru baramazaga ati iyi Europepa yagutunguye ya indi yo kuwa kabiri yarimo na gitifu inosa wa kinigi njyewe narababwiye nti ntabwo yantunguye ahubwo iriya ni nkeya turacyategereje ibindi turacyategereje ibindi ibyo bishatse kuvuga ngo Musanze hagiye Musanze habanje kwegura vice meya fer economic yero pepa izikuraho meya ramuri janvier na Axel Kamanzi vice meya wa soso iyo yero pepa izikuraho gitifu w'intara y'amajyaruguru ubwo ntuza aracyari Simba Gene yarakiri Simba Gene dansira guverineri ntigeze ajya mu kinigi yaje kuri Europe ya mbere ntago yari cyari yavuzwe ariko byanze bikunze nawe gitifu wawe yajyaho kandi ubu rero ariho muha mabwiriza iyi rero ije imukuraho muha izindi nshingano agiye mu bya demobilisation asimbuwe na Maurice Mugabo w'abahunde yego niwe ubaye guverineri w'intara y'amajyaruguru turacyategereje n'izindi turacyategereje nk'izi kuko ikintu ibintu byabaye mu majyaruguru si ibintu bisanzwe bikeneye imiti myinshi isharira bizaza biracyaza biracyaza hari n'ibitazaza kuri Europepa bize ku zindi zandi mabara ariko akazi karacyakomeza iki si ikimenyetso cy'uko ivugurura none navuga ko ryeruye mu majyaruguru wese yakitegura cyane none se igicumbi nubwo igicumbi bavanyeho bafashe meya babutiza intara kuko niwe ntiyasimbuwe rurindo yose yo iracyari yose ariko akazi karacyakomeza ntabwo ikintu nka kiriya nibyo nakunze kubabwira abakono bakibara inama y'abakono imaze kuba bimika umutware kazoza na ya fazi yo gusaba imbabazi naravuze ngo ntabwo igikorwa wateguye imyaka n'imyaka wagisabira imbabazi mu minsi itarenze itanu ntabwo biba bihagije izo mbabazi aba ari za nyirarureshwa nuzitanga ntabwo yapfa kuzitanga kuzitanga ni kimwe ariko no kugira ibikorwa bifatwa ni ikindi si byo se so kuva rero nguraguma mu kazi ibyo bintu byarabaye ureba no mu zindi nzego hari n'inzego zitabitangaza mu itangazamakuru muzi umutekano si ubuzima n'icyo rero muzi umutekano n'ubwo turajya twiteguye izabikorera impande zose turacyategereje hari byinshi bigomba gukora bikunze minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yavuze ko mu rugendo bakoze ari kumwe n'itsinda ryari ririmo bakomeye nkurikije amakuru nakomeje gutohoza basanze hari gahunda nyinshi zikigendera cyangwa se ibikorwa byinshi bikigendera ku moko aya moko rero byatumye nibaza ese aya moko mu majyaruguru afite irihe shusho karige usibye kuba uhaturuka uhagenze igihe kinini uri siniya wazengurutse ahantu henshi ubundi aya moko ukuri kwayo ni ukuhe ese niba nahari byatijwe umurindi nandi tubona abayobozi bajyaho tubona bahinduranya inzego abaturage baratora nk'ahandi hose mu gihugu ariko kumva ngo ibintu byinshi biracyakorerwa oturu ya moko koko kuri kwa moko avugwa mu Ruhengeri avugwa mu majyaruguru kuko ntabwo ari mu Ruhengeri gusa ni ukuhe ese niba nahari koko nk'uko uri bubitubwire ni nde wo ya developye ndabanza gusubiza icya mbere nta wa ya developye yarahasanzwe yego kandi ntabwo ari mu majyaruguru honyine nuko ari wowe wenda yaba yateje ikibazo ahubwo tukareba ngo kuki wowe yateje ikibazo ariko ntawe atari amajyaruguru burasirazuba iburengera bwa mujyi wa Kigali nta wamugana mu ntawe atari yateje ikibazo mu majyaruguru intandaro ikaba yaraturutse wenda kuri ya nama y'abakora ibintu rero byose ubundi ni nde wagomba kuyakura mu bantu mu buyobozi ubwo rero birasaba ngo ushake insiriri y'ibiri kugaragara mu majyaruguru sinavuga ko ari kuyabakura ahubwo ni nde wari gutuma kugira ubwoko bityo navuga ngo gukorana na bagenzi bawe icya mbere abakiga muri siyanse na psikoloji mu gashapitire bita tipoloji muri tipoloji habamo abantu primaire
na secondaire hakabamo emotionnel na ikitare emotionnel ndakibagiwe ubwo nabagenda kubaranga mutima yes hakabamo emotionnel emotionnel hakabamo hakabamo indi nunama yajya amantuza ama nabyita nka dichotomie sinzi ukuntu nabyita igicuro twicuro ibyicuro nka bibiri iyo donc ajya bo donc iyo muri muri yo projet avuga kuti uyu ni premier uyu ni secondaire uyu ni emotionnel uyu ni emotionnel hakabamo introvert na extrovert abakiga muri rusange benshi ni premier benshi ni premier ariko premier premier emotionnel extraverti donc premier nuko kugaragaza navuga ngo iki emotion uvuga ngo nuburyo ugaragaza amarangamutima yawe kandi wenda ukabivuga ariko ibyo typology ushobora kwidevelopa simvuze ko ari abakiga bose ngo impereye ku bintu bisa naho bijya kuba nka science muri ka muri ka psychology nize ho gakeya buryo somo nararigize kandi twararikundaga turigishwa no bitwaga aho rwendeyire umugande so nature nuko bari bameze kugaragaza urabyibuka mu ruhengero rwa kera umukiga cyangwa umurera aho bati ndagukubita ndagatora mama yekwe urabyumva mu gihe umuntu secondaire introvert arwara inzika akaba yagutegera mu gico ihirye ntago bikubwira ugasangira akagugurira umukorera icyo yisi kosa akabati nzamucunga kugera mwihimuyeho ntaga bivuga mu mutima akabitekereza akabatereka zambona akajya avugira ku mutsi w'iryinyo abyita gukubita gatura byengwe kusindishe narayiza wenda nanashaka agukubitira ikise atuma umuntu ukaza kudiwa utazi ko uzize wa muntu mwari kumwe kandi ejo mukaba bitandukanye yes noneho rero ubundi kugira ngo bibe byagabanywa ni byari kibazo cy'ubuyobozi ubuyobozi tufate ruhengeri ya mbere nyuma ya nikagira neza iyoboye bwa mbere ariko mu gihe cy'abacengezi kaduhere kuri rucago kuko aba mbere ntabwo tu ako ngo tubwiye kumaranga mutima y'abakiga ariko ntago utubwiye amoko icyo bagendeyo nimo ndagenda nyine nimo ndagenda sawa hanyuma genocide yakorewe abatutsi irangiye mu nzu zitahutse ruhengeri yatuwe n'abantu benshi baturutse Congo mutama abo bagoga baza basanga abakiga bafitanye isano na bamwe mu bahunze mu bakeko genocide mu bantu bari bakomeye muri leta za mbere abo bantu bagomba kubana abavuye Congo bahunze bagomba abavuye ku abari barahungiye ku ngumbi abagogwe abagiye kwa ko ndi ubutaka bwari batanje twe twabitaga ari no gutwa abantu benshi bahungukiraga butari butarushaho kusanga haraho hatuye abahunze bavuye Burundi kibungume mushoza bavuye Burundi umuntu ugasanga we hari abavuye Uganda hari n'abanyanyagiye hari n'abakwirakwiye mu gihugu ariko ruhengeri majority y'abantu bahatuye nayo n'abagogwe n'abakiga bari basanzwe bari bahasanzwe ku bakomoka mu miryango yari ikomeye ku butegetsi harimo n'abakekwaga genocide mu miyoborere yaho duhereye ku gihe cya Rucagu aba mbere we simbyibuka neza uko byagenze ariko Rucagu yagiyeyo mu gihe cy'abacengezi abacengezi cya gice gikomoka ku bahoze ari abayobozi barimo n'abakekwaho genocide by the way nkazigira nyirozo nubwo yagizwe umwere yari prefer ruhengeri imyaka myinshi hari abari bamuzi wenda abo yaba yaragiriye neza n'iki byose n'abandi banzirorera bose ni hariya hanyuma bagomba kubana n'abo bantu igihe cy'abacengezi abacengezi bakaza bihisha muri bene wabo ni kubyumva nibwo bahari bakabahisha cyangwa se bakabihishamo ari kugende gakeya kuko urimo uraca bobine baza na Rucagu nabwo mu bibazo ngira ngo habaye inama bashobora kuba baramwizeho twari dufite perezida Bizimungu Pasteur Bizimungu na vice perezida Paul Kagame general dufite n'inteko dosiye ya Rucagu yaravunanye cyane ariko bamwizeho bitunze nawe atabizi iyo kwigisha kugira ko itangaza ryumvishe yagiye gushaka isoko ry'ingunguru
yarazikora we yari umuntu nawe wihishahisha ariko ntacyo yikeka ariko azireza kwireta atayikoramo ntabwo yigeze yigaragaza ngo dore narayoboye nanjye ni mumpakazi wabo yari yaricirira ubana bati yego yaragiye gukira gucuruza ingunguru ariko ibazo bije mu ruhengeri bavuga ati umuntu bamwigaho kwa bifatwa ku mwanzuro ariwe umwanzuro wafatwa ufatwa ko ari ugomba kwayobora kugira ngo hangane n'icyo kibazo cy'abacitse areberera yego nabwo biragurana ngira ngo mu nteko babanje kumwanga mu itangaza mu kubakagira bakazana iliste y'abantu bateye inkunga RTLM rucagwa rimwe ariko abamwemeje bakamurwanaho bifata ubusabese muri make abadepite barabyanga biranga biraba abaperezida bafite icyo bashaka batarajyaho yenda rucagu rero misiyo ya mbere abacengezi baje babaturage babanye kwa kundi icyambere cyari kubwira message narrative zizarucagu nyinshi zari zo kubwira abanyaruhengeri ngo mwemere muyoboke nange narayobotse birahariga ari uguhinduka no kuyoboka yageraga akavuga ati dore pasiporo yanjye ndayifite hagize igikubita nagenda mwe mugasigara ari ibintu uburyo yigishaga byari nko kubwira abantu ngo mwemere ko ingoma yanyu yavuyeho nko kubabwira ati ndabizi ko mutahinduka ariko byibuze mwemere kubaho icyo ndabizi ko mutahinduka nacyo yababwiye ariko ntabwo umwanya wari wo kubabwira ngo muhinduke byari kubabwira ngo mumenye ko ubutegetsi bwahindutse muyoboke ubushyashya buhari mu buryo ubwo aribwo bwose mushoboye yego mu buyoboke yego nyine kuko urumva abasirikare bo bageragayo bagakoresha amaterima aremereye yego sinzi hari terime ba terime y'umuntu yanyigishije ijyanye na terime y'urugamba uburyo intamba yananiranye ukoresha arume rude ubushobozi bwose bushoboka nk'iyo ntuza nk'iyo Stalin yakoresheje muri mu ntambara y'isi yicisha aba ngira ngo abadage n'abongereza no abongereza imbeho ntuza bayita winter yabo imbeho irabagagaza iyo abacengezi ahantu yari igeze rero kubera ko abantu abacengezi barazaga bakaba mu miryango yabo bagahishwa n'abo bene wabo niko nabivuga utapfa kumutandukanya n'abandi cyangwa bakajya guhinga basize aryamye cyangwa akaza guhinga yigize umuhinzi imbunda iri mu ruharurizo ku buryo n'umusirikare wa leta acaho babona atareba inyuma ukumva umuntu amuturutse inyuma kaci ntuza kumva asanzarume hari abakomando ibyo rero misiyo ya mbere rushaguye ariyo kuvuga ngo aba bantu kugira ngo abaturage kujya bitandukanye n'abacengezi biragenda bite avuga ati nimuyoboke abo bababeshya ko bazatera bagafata u Rwanda ntibyashoboka nta mukunzi muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge akavuga ati uwagutsinze ntaho yavuye wowe koroneri wihishiye izo ni zo zari mesaje asa n'ubabwira we ko yigereye iyo yamaze kubona amakuru ahari nuko bavuga ngo muyoboke ijambo slogan yari muyoboke abasirikare bo baragiraga abasirikare bo bakoreshaga amaterima aremereye tuzahatera itabi urabyumva nimutsitandukanye rero tuzahatera itabi harimo iminsi nk'umwe cyangwa ibiri bagendaga muri stade bakabicaza umwe mu maguru y'undi bagerekeranye yesi kugira ngo nibamara kumva bababaye bivananemo bavuge bati uyu ni kanaka sinsanzwe bumenyereye ariko ubundi bari babihishe pe bagahamagara abaturage bose havanzemo n'abacengezi ariko badashaka kuberekana uruhare rwa rucagu urwo rwo kuvuga ngo mwitandukanye n'abo bantu babeshya ngo bazaza bafate igihugu ni muyoboke ino leta mwemere ko iyanyu yatsinzwe akandi kantu rucagu yakoze icyo gihe kajya kujyana n'icyo nakwita wenda nk'ubumwe n'ubwiyunge bivugwa ko ntabwo ndabona uwo yayahaye nakireba azanyomoza ariko narabyumvise bivugwa ko umuhutu ugiye gushaka umututsi rucagu yamutwereraga intara prefecture yamutwereraga 100,000 ubwo byari ukwankuraja abantu kongera gushaka interi mariage ni ikintu numvise kandi ntakivugirwa ubusa intwara n'100,000 muri icyo gihe yari amafaranga menshi cyane ni nko kubankuraja mu bandi hanyuma akaba n'ikindi kibazo abantu abari barakoze jenoside bari bafunzwe
mbere ya gacaca gato na gacaca nyirizina habaye icyo bita kwemera kwemera icyaha kugira ngo urekurwe cyangwa ugabanyirizwe igihano byari muri ariko kukemera ne pa egali kukicuza kwemera ko hari ibyo wakoze ntabwo byari bivuze ko ari kubisabira imbabazi cyase kugicuza abagari wawe ari kugenda gacyuma kanya makaga rwose umuntu akagenda akajya kwemera kandi hari amagereza amwe namwe mimbere kugira ngo direkteri wa gereza abone amanota byasabaga ko agira abantu benshi bemeye icyaha mu kubasansibiriza hakabamo no kubapenaliza aida kubicisha inzara aida kubabuza gusurwa aida kubafata nk'i donc kugira ngo agire imibare myinshi ko ibishoboka byose byarabaye babone imibare yabemeye ibyo byabemeye ariko bemeye hakaba rero n'uwemeye yibeshyera cyangwa se nunda kemera igice wabyumva ko ndibuka ari bambwiye ubwo nari ndwariye mu Ruhengeri 2024 irangira abantu bari bubagana ati uriya umufungu umwe aravuga ati twahuriye ku bitaro bya Ruhengeri arimo abwira undi muntu bazi ati ariko kanaka byagenze bite kanaka byagenze bite ati rega ati kanaka ati yemera ibyabaye atari ko ntagaragaza uruhare rwe nabo bafatanyije urumva ukemera uti ndemera ko kanaka namwishe bakagushyira ku rutonde rw'abazataha ariko se wafatanyije nande niciye he wamwishe ute icyo gusa umuntu bakavivura ngo yemeye icyaha ariko ntavuze uko yamwishe ntavuze ko amutabye ntavuze hari detail adatanze uwagasohoka akajya muri societe hanyuma y'abacengezi yo nayivuze Rucagu ibya genocide harongera abacengezi abamaze abafashwe bakajyanwa mu mahugurwa bakigishwa ibindi abatagiye mu gisirikare bakigishwa imyuga bakabona na finanso musanze buri uko yidevelopa benshi nizo nzira bagiye baturuka mafite amatorier et de soudure abasudira ababaza abubaka ari amazu benshi bafite ayo mateka bagiye badevelopa to business duto zo kutkaza nyuma y'amahugurwa y'imutobo hakaba na finanso ya komisiyo ya komisiyo de mobilisation cyangwa ubundi buvugizi na Rucagu akabafasha nabandi kugira ngo bisange mu muryango nyarwanda bagakira hanyuma ubwo birazamuka muri introduction wari uvuze ngo musabye imana ngo minisitiri musabye imana aravuga ngo hari udutsiko yego sinkubeshye musabye imana turaziranye aba guverineri nagiye mu biro byo kumufelicita ariko ahangaha nkubwira niba musabye imana yarabaye meya wa Musanze akaba guverineri w'intara y'Amajyaruguru akaba ari minisitiri wa Minaroc ntabwo wambwira ko avuka muri iyo ntara ntabwo abibonye uyu munsi aho wakona bavugiwe ngo si ubushakashatsi yavuga ngo bukoze mu cyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bibiri ntabwo amakuru yo mu Majyaruguru kuri musabye imana arayishya iyo biza kuba ari umunyabutare uyobora Minaroc nabyemera ariko yabaye meya wa Musanze aba guverineri w'intara y'Amajyaruguru aba minisitiri wa Minaroc ntabwo ibi aribwo byumvise kandi twaranabivuga reka nkubwire noneho rero bati mbere y'uko inama y'abakoni ba nubwo yabaye imbarutso ibyo bintu ari kuvuga ejo nabyumvise yari aho nabyumvise mu makuru avuga ngo hari abantu bajyaga mu ibintu bikaza nk'ibimina bijijisha ariko amafaranga bakoregita kikamara imyaka nk'icumi batagabanye inyungu amafaranga ariburuke ahantu araho ngaho cyangwa se azamuka arahari cyangwa adahari ariko bitagaragara ngo yagiye hehe gusa ubona byanditseho za butaro za kidaho ibyo bintu byose byari bihari twakoraga inkuru abanyamakuru bagenzi bajya bakandika ibijyanye n'urunguzi icyo gihe musabye imana yari hariye asimburwa na Gatabazi urunguze rwabaga rwari ruhari rwarimo ari umusaza witwaga Kabatsi Ponsien wigeze gufungwa mu nzererezi icyo gihe nkoraho n'inkuru abantu bagomba kumpa amakuru yizewe be bari banyemereye kumpa amakuru sinamenye uko bacecetse harimo n'uwari ufite yagiye bivugira bakubanye ibiragi hari uwari wabyaje uwari ufite umugore wabyariye iruri arambwira ati umugore namara gutanda guha amakuru hakaba na murumuna w'uwo Kabatsi ashaka kumubwino ku bintu bifungishije Kabatsi ariko Kabatsi nawe yari mu bantu batangaga urwo runguze urunguze ni banki rambere kwa kumufata amafaranga ukaba wayaha umuntu akazayunguka hariya ibyo nabyo ni ibintu biri mone kurante ariko abo bayobozi bose bahatukurura bagiye bahanyura ntawe ugeze aruhagarika Kabatsi Marerezuma yamaze amezi nk'atatu mu ntuza muri
muri transit center ya Nemba nyuma aho ari kuriwe yamaze nka kwezi kimwe cyangwa abiri akora impanuka urunguze uwo musaza yarimo nabandi bafite amafaranga ariko rukabateza imbere akaba bishyura akaba nabatishyura ako yibaza bishyura aho gakavaringa yenda niba barakora ariko birazwe ko rutemewe na banke nationale abanyu zari ari gatabaza mbwira gutyo gatabaza yarambwiye ngo uwo musaza agize mu nzererezi kubera ko ngo niwe pivot wa magendo na Kanyanga byabarembye uko yambwiye icyo gihe abarembetse baba muri Gicumbi na gace ka Burera Kanyanga na Fraude niko gatabaza yambwiye icyo gihe kabatse ponsier ari muri centre muri transit center abo mu muryango wari bo bari gutabaza nabo mbasabye amakuru bamaze kunyemerera ni nimero zabo ndacyazifite sinamenye aho banyuze mubyihorere ariko uwo muhungu wari ufite umugore wabyaye nyuma na mama gatari ariko wabyihorere amakuru nayo hawe n'umukobwa we mutoya wize noneho ampa nimero za se wabo na musaza we banyemera kuma abakuru ku munota wa nyuma wa musaza we aranyikata murumuna wa uwo musa uwo akabatsi nawe akajya mpamagara aganya ariko ntambwize ukuri icyo gihe banambwiraga ko kuri transit center kumusura ngo batanga ruswa ya 200 ku muntu niba mugiye muri 5 ngo ni 1000 ibyo nibyo bambwiye 200 bicire yego hanyuma urunguze rwari ruhari abayoboye hariya bose bararuzi bararwumvaga cyangwa bakarujyamo aha ni ukukeneye amafaranga ukeneye amafaranga ntago navuga ngo kanaka yayafasheho ariko nta muntu uwo musaza atahaye ku mafa abantu benshi ari abakihari ari abakize ari abaringaniye ari abari mu buyobozi uryazwi urwo runguze rero urumva umuntu waguhereye kuri miliyoni imwe wakunguka ugatera imbere ukamwishyura ejo akaguha eshanu bikagera aho kugeza muri miliyoni ijana ibindi byose birashoboka hanyuma rero yes kesi ya Cyuve Nsengimana Alfred araswa twabivugiye tujye kuvuga hano mu kiganiro ngira ngo iwe ngo habaga aho yaratuye mu gipangu cye mu guhaha bashobora kuhaha ibiro 50 kandi wenda afite abana babiri cyangwa umwe cyangwa ibiro 50 kandi bikarara bishize 50 by'ibirayi imiti ari abantu benshi imiti nabyo ngo ubwa yabaga ari amakarito ariko niba igitifu ntabwo araravura gusa wakinjira mu nzu ugasanga ari abantu babiri uwo niwe uwo yaje kuraswa tansubura no kuraswa agiye ngo kwerekana sinzi cyo yaragiye kwerekana ariko bisatse kuvuga iki hari kindi byashaga guhisha imibanire ya Nsengimana na n'uwari ministre w'intebe Pierre Damien Habumuremyi nawe uhavuka utari inosa muri ibyo byose si byose ariko ntabwo ibyo byose wabivuga ngo birangire kuko ibintu biri kuvugwa iwanyu ariho uvuka kuri ministre w'intebe Nsengimana uyu Nsengimana hari abavuga ko ngo iyo yageraga kuri primatire yinjiraga adakomanse ariko okay havugwamo icyo gihari nyakwiyendera bose ni bamwe niyo ari guverineri Ngirango mbere gato ya Musabyimana ariho higeze kuba ku yo kwataka urugo rw'uwari meya Nembye Mungu Winifrida icyo gihe bagahitana umwana wo muri urwo rugo ibi byose yes iyo ni ruhengeri nyimanuka aho nibyo ndakubwira bo zigira nyazo wenda namuvuze wo nk'umuntu wawe prefe hari ahantu donc nuvuga ngo hari abo bantu bose none babagogwe nakubwiye baje bavuye Kongo bakahasanga abo bantu abakiga bahahoze bafitanye isano n'abahoze ku ngoma ya kera bafitanye isano n'abakoze genocide bafitanye uko abana babo bari muri icyo gisirikare ndavuga ngo ni nka broke ebyiri message za rucagu zo kuvuga ngo njewe muyoboke ntabwo yabwiraga abagugwe kamemo abagugwe bo barayobotse kuko baje baherekeje abatagize ubutegetsi baje bari mu b'inkotanyi zaharanaga ko bataha kuko bari bavuye Kongo message zazaga zirebaga rero abo ngabo bari basanzwe mu Rwanda ahubwo ati ni muyoboke bavuga neza abagugwe bo baje kuvuga ngo ni mubane mu kiro babubona bavuga bati tuje mu mukiro message yo kuvuga ngo ni mubane nayo ndi kubona aho nahereye mvuga niba rero nta message ya mubane abagogwe bidevelopa gutyo kwabo abakiga bidevelopa gutyo kwabo
bose barakira pe ikitwa ifaranga musanze rirajejeje ibyo byo ndabikwijeje nta business y'umusanze isquat ariko ariko mukugurirana muri clientele ibyo bintu bikagenderwaho ejo wundi nuza agira ngo nibizimana abivuzera sinze biravugwa yego donc business y'umunya yakavukira wa ruhengeri abamuteza imbere bakaza ari babandi nubundi be iyo umugogwe nayo ikaza ari babandi be wenda akabamwo bake bintarutsi baturutse ahandi kibagurirwa nabandi nabavuye ahandi nkuko natwe tujya tujyayo sibyo urabibona urabibona nuko rega simbizi niyo urebye intebe zaho ejo nayo mbibwira Joseph eh uhitubona ko ari zagenewe abantu bangana gutya babyimushye eh ntabwo agari nkakaga kabaza gukore ngo twicaremo eh c'est vrai nubu nuhari nuzagiye wikenda zabyo buserive byose ukagenda ukabireba so numva ngo message yo kuvuga ngo muri bamwe ibyamuko nta message ivuga ibyamuko yigeze ipasa muri iyo periode yose urumva niba nkubwira rucagu wa mbere ya bibiri nkakubwira kwemera icyaha nyuma ya bibiri gatoya rucagu ni ntabwo abacengezi nkakubwira nkakubwira ibi bya kidaho n'urunguze bimaze imyaka kuva ku bwa premier ministre Habumuremyi wasimbuye na Murekezi wa kariho Ngirente Edouard iyo nzira yose ninde muntu byumvise bwa mbere ko usibye ko nuza déclencheur ibaye nuza inama y'abakono ariko nabyo nkabyumva muri cadre yo kuvuga ngo niba abantu bari devute broke y'abagogwe barimo n'abakono yagumyeje y'idevelopa gutyo niyabakiga iguma gutyo urumva ibyo bibera kidaho na Butaro n'urwo runguze ni mukeba w'ibyabereye Kinigi abagiye mu Kinigi ntabwo bajya muri runguze rwo mu kidaho na Butaro banyumva ni broke zakuze abantu bareba nta muntu byumvise bwa mbere mu matwiye wabaye hariye ngavuge ngo ntabwo ari bisaba nshaka nkuko turi kuvuga ngo twabiboye ya kuri google urebe urunguze ya kuri google urebe urunguze usubire kera tukiri muri print inkuru zandikaga kuri rucagu wabyumva nibindi ubutumwa bwo kubwira abantu nicyo nakubwira ngo kuya bakuramo simvuze ngo abavemo nahandi arahari Kayonza arahari hani Kigali arahari turabizi ariko dufite po ya manager hariya rero ari guca tagize imbata n'ubwo ariko nabivuga hariya rero imiyoborere yaho rucagu wagiye mu gihe cy'abacengezi n'abantu bari gutahuka no kujya mu kwemera icyaha ubutumwa bwe bukavuga ngo nimwemere muyoboke ariko muraguma muri babandi sibyo none kandi bagiye developa bagira ubushobozi izo broke zose zagize ubushobozi ari broke ya kidaho ari broke ya kibige bose bagize ubushobozi ya primarite nakubwiraga kuba primaire kugaragaza amarangamutima bigenda bitangira kongera kwimanifesta cyane ko nabumvaga message za rucagu bamwe barashaje ahubwo hari abavutse nyuma bari developer abayoboye nyuma ya rucagu message batangaga nizi nibo bagombaga kugira gute kugira aho yaragereje bakabavanamo ibyamo message bakura bibyamuko ntayo gatabazi yambaye uwo mwambaro gute nk'umuntu n'ubundi wavuze nawo wasa n'uwabibayemo ariko wanabaye navuga ko yabaye mind zimaze kuba fresh ariko yanabaye mu butegetsi yabaye nanye n'abayobozi urunguze rw'abagahari media gatabaka kanya media gata case umva case ya kabatsi nje personnellement babizi neza ko nayivuganye na gatabaza nasubiza nubundi uko nahinde telefone twayivuganye by call by whatsapp by sms yarabizi ariko se ninde wafashe initiative yo guca ibyo bya Butaro na Kidaho ibyo bya ibi byari mu Kinigi ntabwo byateguwe ijoro rimwe umuntu wese wabaye umuyobozi muri kariya gace simvuga umuyobozi titre officier n'abavuga rikijyana bose bagenda bagira bose bagiye babica hejuru naha bigeze rero amoko ntawe atari ariko abantu uburyo bwo kuyamanaginga bice bimwe yamaze kubavamo ariko by the way nta karere buriwe abantu benshi bazi ubwoko bwabo ariko bakamenya uko babijera ahenshi bazi bakamenya uko babijera uburyo babitwara nawe uri umututsi hariya rero
kabarange n'umuntu hariya rero ni ndakabare hariya ntibishoboka ahubwo niko nagira ngo tubwireho nimba nacyo harukuntu waba warateye akajisho urumva harukuntu abyisa abahutu ba developye udutsiko twabo gutyo banagenda nda bagashyiramo nabandi abita abatutsi baje ku develop gute nabo agatsiko kawo kuryo usanga igice kimwe cyari abantu nyine bari ku bwoko umwe nuko minister yabivuze Jean Claude ariko gasanga no mu buyobozi naho hari ubundi bwoko nabo bwagiye buka develop iki akandi gace kawo oya uretse gatoya kubijyanye na genocide yakorewe abatutsi hagati ya 1994 na 2000 hari icyo bitaga abatutsi barafite complexe de victime nkabagirwe ingaruka na genocide yakorewe abatutsi abahutu bakagira complexe de bourreau nkabayikoze abayikoze abavukana nabayikoze ntabwo abahutu bose bayikoze of course yes ariko hano mu ruhengeri hano mu ruhengeri kugiye cy'abacengezi kugiye cy'abacengezi na rucagwa ajyayo abagogwe bari bafite complexe de superiorité kuko bazanye n'inkotanyi abahutu n'abakiga batahutse bavuye Kongo bakomoka bafitanye isano nabo ku ngoma ya kera n'abakoze genocide nibo bagiye muri complexe de victime kuko iyo stade yari yicazwagamo abantu babatotera bavuga mwerekana abantu mwerekana nta mugogo wari urimo mwerekana abanyu murabazi nta mugogo wari urimo yego abo nibo bari victime muri ya victimite nta wigeze hari babahatiraga kugaragaza abacengezi bacumbikiye bababwiye ati umuntu naza ari mushyashya banze mu reporting tubanze tumenye ibye buri munsi babatotera kugira ngo bababwira ngo hariya nimutumva tuzahatera itabi niyo jambo byakoresheje wabwe ni bene wanyu nabanye murabanza neza abantu rero kwa kuba primaire bamira amarangamutima aravuga ati rero rucagwe yatuye ngo tuyoboke mwitonde babahuko urumva hashize imyaka 20 ningahe babahuko 29 ibyo byatangiye nka 98 gutyo imyaka 25 babaho gutyo bamira bahisha amarangamutima hari ndaguha urugero hari umunsi tugeze kujyayo twahamaze nka weekend twari twagiye mu mahugurwa ya Park Express muri Snow Hotel tujya gufata akantu agacupa muri harmonica jokuruwa nari kumwe na nyakwigendera Muhire Valentin ndi kumwe na Safi twari abanyamakuru twese tubona abahungu babiri b'abakiga bari kurwana b'abakiga bavuga ikibazo cyabo buriya bo n'ururimi rwabo rurabagaragaze numbaze ngo nabeze sizi rimo rurwana none muri kwa kurwana njyewe na Safi na Valentin tujya kubigisha tubabaza icyo bapfa tutangira kwinjira muri za teori z'i Kigali za Minisiteri y'Ubumwe n'Ubwiyunge nk'izo mini umwe ya gatanze cyangwa za Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge nk'abantu nyine bari smart abahungu bo bahise abo barwanaga yego bakibona Valentin na Safi nanjye hafa icyambere bumvise ururimi tuvuga ari nk'urwabo batitwajwe n'ubwo twaje ururimi tuvuga si nk'urwabo ikinyarwanda icya kabiri amasura n'abareba Valentin na Safi bo hari n'ukuntu bashinguye barebare abahungu bayogiye kutuviraho indimi bo bahise biyunga akavuga akashe mwana ubona ibyo ukoreye mwana ubona ko utumye baza bande ibyo ubwabyo byahise biduha ku kantu barataka bo nibo barwanaga ariko bakibona twebwe bahise baba bamwe icyo babaga kibagirwa ubwo baza guhangana n'abaje kubakizaho bati kakaruka complexe de victime karazamutse ashatse kuvuga ati aba bantu tutamenyereye hano batavuga nkatwe ehita bavuye i Kigali ehita boherejwe na leta ibintu batuzaniye batangira kudukoye agahita akurura ya image yo muri stade amaguru mu yandi cyangwa se n'ibindi batuba hafi bati buriya nibo batureba buri kanya bahise babishuti contre nous kugira ngo nyine bahita bigira bamwe kandi barwanaga ako ni akantu naka image katazamvamo nuko Valentin badahari wenda Safi ashobora kuba yarabyibagiwe ariko nawe yababyibwa kuri uriya muhanda mugari ko Snow iri ku muhanda mugari bishatse kuvuga iki rero ibyo bintu byagumye muri abo bantu kuyoboka barayoboka gushaka amafaranga barakora ibyo byo barabishishikarijwe kuyoboka gukora ibyo barabishoye ariko ukaguma n'icyawe none rero
niwe gitangiye kujya hagaragara ari nayo mpamvu ngira ngo kugira ngo bayoboke nk'urumbuze ushobora gusanga ari nko nibyo sipoza nibyo sipoza ntago ushobora gusanga barajyaga muri banke bagasanga nta mwene wabo urimo cyangwa se bamutuma batigenuza n'ibyangombwa ibi nibi agasaba ntabyo afite cyangwa se bari buze kureba ku byangombwa byanjye batangira bavuga ati nduyu reka nigire hari bamo urabizi ko ya credit muri banke yo igusaba ibintu byinshi ibyangombwa by'ubutaka cyo giye byabitaratangwa yanagera wenda yabona bitinda akatangira gakeka ati naba nziriki kubera iki uwasanze kuri gisha barananiza kubera iki no kudashaka kutabyumva noneho akaba na initiative y'undi muntu we uyafite iwe atajya kuyavana muri banke uri tayari kuyabaha bakayoboka bawundi barabaruhiriza iki k'amafaranga ari hano tuyafite ahubwo iriya musanze iterambere ryayo urunguze rufitemo hafi 50% ku ijana kuki baruyobotse kandi beneri iruza hanyuma se kuki abayobozi baho twaruvuze kenshi mu itangazamakuru nabo ntagira ikikorwa ahubwo ikibazo kikaba ari ukuvuga ngo urwo runguze rero rwagaruye nyine rwagaruye fraternite navuga ngo nta mugogo wajyaga mu runguze bwo mu kidaho cyangwa butaro umugogo bw'abagazi abo rugenewe basanga nabo bose bari bafite urwabo si ntabyo nzi ariko abo bantu bidevelopye muri ibyo by'urunguze bizana ubundi bumwe bikagaragara ko hari icyo kandi byite nk'ikize n'impfubyi zigira nyirazo bifashe nk'impfubyi zazigira nyirazo bidevelopamo icyo bahuriraho icyo bahuriraho kandi baba honete ntibamburana ntabicanye kubera kwamburana ubwo runguze hanyuma bararukoresha bari developa bivuye mu gukora kwabo bakiza umurindi bitewe n'uko baza aho rwavuye n'icyo rubafasha abo rero bagiye bazamuka muri ubwo buryo kamere igeraho ikaza hanze imaze kubona niho byageze minisitiri ejo bundi abivuga yavuze ko muri ibyo bice bya kidaho na butaro umuntu apanga irye rondo umuntu bafite umucamanza bishyiriyeho ubacira imanza bakikira ibibazo byawe leta yashyizeho inkiko ariko bo ariho tubwira inzego z'umutekano zirahari ariko hakaba umuntu upanga irye rondo ducunga gutya ntiwamenya wari kuducunga musabye imana minisita honorable ibyo ntabwo bimenya aho ubereye minisitiri rwose ijoro rwende nta n'ubwo unabimenya aho kinigi ibereyeho nabyumvise ejo cyangwa ejo bundi aho iyero pepiziye avuga ati ibintu byari bikomeye ariko abantu benshi niba mbizi ndi hano abantu benshi bari babizi akikiza no kubajya kandi byaranditswe byaranditswe by the way ntabwo twicaye byaranditswe ibyo abanyamakuru bakorera Musanze benshi ibyo bintu bagiye babyandika ariko wenda ikitarabaye ni ukuba wabasha kwanariza inzego zihari ngo zanarize ngo ibi bintu bizatugeza he ariko niba umwana yize secondaire arihirwa n'amafaranga avuye muri unguze yarangiza akabona kapitali yo gushora bivuye muri unguze ntazi banki ibi byatuma byose ahura na ba bagogwe b'abakono ntabihari ntibazahura muri banki cyo kuba bazahurira mu isoko ntibazahurira muri banki we afite banki ye mu kidaho ibyo bintu ubambwira nawe tureke kubyita amoko wenda birazamutse ariko ahandi hari aho n'utundi duce bijya bishaka kuzamuka ariko hari ahandi hagiye haboneka mesaje narrative zibwira abantu ngo byanze bikunze tugomba kubona cyangwa se niyo utabivuga bikikora uburyo bw'imiyoborere rero hari icya akantu gato kigeze gashobora kuba karabaye nako ko kuvuga ngo umuhutu n'umututsi bari bushakane turabatwerera niba yari leta niba ari kofi ya rucagusimbizi ariko ako niko konyine kabaye ukajya gushaka umuhutu uzi ko hari inyungu uri bubone ariko nabwo nyijitema iyo fuwaye ntabwo aba ari urugo aba ari ikigo yego kuko ushobora kwiforosa kujya kumushaka kugira ngo ubone ya mafaranga ariko urugo rube rubaye rubi wahita uvuga uti n'ubundi mbanaragize nawe cyangwa reka gushakira nonge akandi kantu ejo bundi na muri janvier ngira ngo ahantu aheruka kumvikana kuri mikoro ni ahantu mu mudugudu ngira ngo ni mu murenge wa nyange cyangwa cyuve ni kiriya gice cyo rwa kaburimbo igana cyanika hari ahantu umudugudu nawo watujwemo abarokotse jenoside yakorewe abatutsi none hakabamo umugore umwe warongowe n'umuhutu bene wabo bagira gute ni inkuru ya flash inkuru yarasohotse naramuriye yabivuzeho avuga ati ibi bintu birabangamira umwe n'ubwiyunge bakajya bamubwira ngo wa mugore we niba utirukanye uwo mugabo w'umuhutu tuzakurukana nawe inzu bayundi cyangwa bayigurishe ntuyemerewe
Ivuga ngo barasohotse iri balance ni nyuma y'inama y'abakono ni mu cyumweru gishize hari n'indi nanone numvise ivuga ngo mu bantu bagiye muri iyo nama y'abakono ngira ngo ni Bishop Rucyahana usanzwe akora ibikoresho by'ubwubatsi ariko ntabona abakiriya kandi musanze bakora buri munsi bakaba bashobora kujya kugura handi Rucyahana ntibamugurire. Nyuma y'urucagu noneho naba n'urucagu aravuga ati ni muyoboke ngewe abanyuma nta message zabo nigeze mbona abaguverineri basimbuye urucagu nta message zikubereza ku za urucagu nigeze numva kandi na urucagu aravuga ngo muyoboke ntabwo yavugaga ngo mwivanemo mo oya mwibagirwe leta yanyu ko yaratsinzwe muyoboke yatsinze noneho nuza type na uriya navuze waririmbaga ngo koloneli wihishiyo Mungabo wavuye muri XFR akajya akazi na kenda kutoka mugufi yanigeze ariko kare nigeze kumuvuga donc avuga ati wihishiye uwagutsize ntaho yagiye ahora guhamagara kuza ku neza nuza ku ngufu muzabonana izo nizo zari narratives nuko umwe ngo tinya uwafashe ubutegetsi full stop ariko ndakuvuga ngo kundana ubahana nubwo bazanye muzamukane message zari kuvuga ngo emera kuwa tsinze bene wanyu ahari kandi afite imbaraga muyoboke cyangwa se kora niwihe kumurwanya ariko kumubwira ngo bana neza nabazanye nawe ubwo butumwa ntabwo atamba ni karege resulta turi kubona aka kanya nkurikije uburyo atubwite ni ariko zije ntabwo ariko zije nyine nyumva neza icyo nshaka kukubaza resulta turi kubona aka kanya cyangwa se ibyo turi kubona biri kuvugwa nababaye mu majyaruguru banakoze muri biriya byose wagiye utubwira twavuga ko abayobozi bagiye hejuru bamaze kumenya yenda basubije ubwenge inyuma bagatekereza kuri message bahaye abaturage bakabona ko hari uburyo bahindutse ahubwo abo bagomba guhindura batahindutse ariko turi kubona nka minister wabaye mwabira byose minister Jean Claude ashobora kuvuga ati hari udutsiko tugikorera mu moko nubwo batagaragaje raporo y'ibyo bagezeho ashobora kubona ko we yageze hejuru abyumva neza azi umurongo igihugu kigomba kugenderaho n'uburyo abantu bagomba kubana ariko akibuka ko yenda uko abandi bi developed hariya mu majyaruguru atigeze abigira ngo cyatigeze atanga message nzima akiyemeza kubisenya ubu ngubu rega ntabwo mvuga ngo ni kudatanga message nzima nukuba wakirengagiza kuko burya agenda za guverineri abari nyinshi nawe hari bishaka guhindura yenda hari imbaraga ku karere ki developer nuza ibirunga kwita ingagi hariya hari ibintu byinshi ku buryo nk'icyo ngicyo ushobora kugifata nk'aho wenda ari ikintu cyoroheje batende igihe kizabisobanura bazahinduka kandi ntabwo ari we wenyine ntabwo ari we wayoboye nyuma ya rucagu ariko ibyo mvuga ni uko byari bihari abantu babibona ari Jean Claude minister yarabise fesinze gatabazi nawe arabizi na bose niba nyakwigendera bose byari bihari bakabireba bakabona nta wenda bakavuga ati ntacyo bizatwara cyangwa se nta nicyo bakabona ntacyo bizatwara abantu babibanyemo kandi birakomeza bidevelopa yindi kintu abantu bakava ku ntambwe bakajya ku yindi babona ntacyo bitwaye kizo cyo rutarakirangiza nari ndi kuvuga nti abayobozi turi kubona ubungubu bariho ubungubu kandi nkurikije itinerere waduhaye nabo bagiye baba muri biriya bintu byanadevelopye turi adutsiko turi kuvuga twavuze ubungubu ko dushobora kuba tukigendera kuri iyo sisiteme y'amoko warumbwiye uti ni icyo kibazo bagize priorité cyangwa se banabonaga atari cyo gihagije yenda atari cyo cyihutirwa ako kanya kakanya bamaze kubona intambwe bateye bavuga batari ko hari icyo twasize tugomba gukuraho byanze bikunze akaba ari byo turi kubona biri gushwanya ku bungubu ntabwo ofete nyine ntabwo babigize priorité icyakabiri tujye tumenya abanyarwanda twese tujye turukonesa ibitaragenze neza mindu umwe yaje itinze icyo ni icyambere ntabwo umuntu wamugira meya icyambere ararwanya mari nutrition afite imihigo yo kugira ibikorwa remezo amashuri
kwiteza imbere ubucuruzi ubukerarugendo ibyo bintu byose noneho ikindi nuko noneho umuhigo w'umwe n'ubwiyunge ntugire indikatere zifatika wa upima gute wenda bintu umwe yo kubera kwije ari ibishinzwe kugira ishobora kugira wo bundi buryo je dirais comment iyo bico bita nka de façon qualitative ariko aburya mu karere hanini bareba ibintu biri quantitative imihigo myinshi yeswa neza ni quantitative ntago bari bita kuri quality imibare nibyo nakubwiye nyine igena Joseph twavugaga tuvuga kuntu bahiga bahiga igitari ziciye amatarasi yego ariko ntuhige ariko ntumatarasi azajya hiki ntuhige bizeraho ntuhige uwo bizagaburira ibyo no kweraho bikaje ibugande yego bitari bifasha baraho nyabihu igahiga amatoni ya karoti n'imboga n'imbuto ariko malnutrition igahura muri 50 na babyumva ibyo byose rero niba bivuga ko umuyobozi atakoze atrice n'uwo musaruro wabonetse umusaruro uraboneka aida upfu busa agomba kugushakira abakiriya sibyo cyangwa se ntukonsome nabaraho ngaho barene mu murima malnutrition itongore ubwe ndwinge buzaza ryari kandi ni qualitative imibanire y'abantu ni qualitative kubanisha abantu ibyo bisaba bintu umwe buriya aho iziye ntago mvuga ngo kuko kuba abatekerereza u Rwanda batarayitekereje mbere nibura nko muri za bibiri buriya na gacaca yagomba kuba mu bumwe hari buriya na gacaca rezulta do reisite ya gacaca iyo mino umwe ibihari gacaca ari kujyanira na rimwe nibyo byose nibyo byo umwe burundi nje bagahita batekereza ariko wa magani ariko urumva yaje itinze kuko ari gahunda y'igihugu cyose ubwo twese twabigize mu ruhare kuko ari abadepite dutora ntawigeze atanga icyo gitekerezo ibintu nk'ibyo awiziye rero kumenya ngo abantu babanye neza ama indicateur niyo nayo makimbirane make niyo mikoranire gukareya niba wubatse isoko ukabona bose barijyamo ibyo nacyo ni ikimenyetso ariko iyo wubatse umudugudu uwo batwa hano uwo batutse hano uwo abahutu hano uragana he iyo bintu ubumwe haba ntabwo ari kubikora gutyo wagumye kubaka umudugudu w'abantu bose donc abadafite aho kuba ukabubakira umudugudu akajyamo bose none si byo umunsi byabaye umudugudu wahariya umwana cyangwa se ese oya inzu nishya mu mudugudu umwe undashobora kwicira ni haba yubukwe umudugudu w'abacitse ku icumu uwo mu mudugudu w'abacitse ku icumu azajya gutaha ubukwe mu mudugudu w'abasigaje inyuma n'amateka ese baratumirana aho niwo wakabirebeye ariko bamaze baturanye basabana umunyu n'umuriro byakwikora ariko umwe ari ku gasoza kaha undi ari ku kaha hari inkuru Joseph yigeze gukora muri munini niba ari kamasazi sinibuka yerekana uwo bacitse ku icumu hano usakaje autoportant urimo amakaro urimo ibigega hanyuma uwo basigaje inyuma amateka uri hano ni ibiti inzugi zirahengamye amabati arashaje nta kigega nta gasima inzugi ni imbaho nk'icyo iyo mino umwe nibyo nkubwira bibatureba ejo bundi rero nese iki muri iyo midugudu ibiri umudugudu wabasigajwe inyuma n'amateka nugira agakipe ka futu ugahura n'uwabacitse ku icumu bagakina uzi ko imikino myinshi n'iburayi bajya barwananyuma y'umukino wa futu hari igihe abafana barwana cyangwa abakinnyi bakarwana nibarwana bizavuga ko ari umutwe urwanye n'umutuzobyagera ubuzaho byagera byabikomeye ntibiba tureba biva muri football icyo gihe bigatangira kugerageza n'imbaraga bikagerageza ibitutsi ukagerageza ibintu bintu byinshi kugira ngo ntibiba tureba se iyo midugudu se ntigihari uriya mudamu Axel Kamanzi wavaho nawe Euro Pepper uriya mudamu akwepa itangazamakuru yikubita akagenda ntibamubazaga umudugudu w'abasigaje inyuma amateka wubatswe mu mitutu ari gucyubakwa nimba nibuka neza utaramara n'imyaka ibiri kubera bawubakisha amatafari adahiye bigashwanyo sibyo abantu ntibarebaga akwepa itangazamakuru ntibyarangiye gutyo hari icyakurikiyeho ku cy'umudugudu w'abasigajwe inyuma amateka ariwo wubatswe gutyo umunsi hagize uvamo akavuga ahubwo amakosa hari ibintu bigenda biba bikazamura bikazamura donc ufite reka nkubwire umuntu ushaka
ubumwe n'ubwiyunge abantu kwibonanamo kwibonanamo haramviro no mugomba gukreya niyo mpamvu wenda mino ubumwe ari izabishyira ku murongo ikamenya ngo ni ihamviro no matwakora abantu bahuriramo na mashuri barigana na ni soko bararemana bisi baragendana muri business bose barakeneranye sibyo utuntu twose ivomo ni rimwe ariko nuko rumudugudu bamwe ugashyira robine mu nzu abantu ugashyiraho robine public ibintu nk'ibyo so ni byinshi ibimenyetso ugenda ubibona hari mudu yo gukreya kugira ngo abantu bibonananemo ariko akaba cyuko ujusha ugoro ukabibona ko hari periode twigeze kubamo ubwo ni nka 2000 mbere ya 2010 igihe havugaga ngo arihirwa na Minaroke arihirwa na Faris kirakintu naho narinarabo umunyamakuru nari nibera muri SOS narinarabo umunyamakuru nkavuga ndi iki kintu niba muri secondaire uyu yitwa uwa Minaroke uyu akaba wa Faris baza kwiruka icyo gihe wa Faris basigaraga mu ishuri duzi kumbimvugira kutari wabitangira do baza kwirukana wa Faris nta kumukoraho kuba ko yo ni garanti ariko aya Minaroke akaza nabi aba Minaroke bakabasohora uwa Faris agasigara mu ishuri abo bantu niba batangiye kwigana bibonamo ibyo ndari Minaroke Faris Minaroke Faris Minaroke Faris bakazamuka ubwo na kaminuza bikabuko no mu kazi bikabuko uba wumva bizageza he uba wumva finali zabigihe ko icyo kintu ni cyabaye turebera twese se iyo mino umwe haba ntabwo byari gukunda kandi ibyo byari vécu y'abantu bacu cyabaye vécu y'abanyarwanda twabibayemo urumva ko ngara bakigendera no kuri bimwe nabo bakibitekereza abanyabatse ariko se mekoma none se nacyo ndi wibwira none se no uwirukanwaga nageze mu kizami kubera ko rwa Binaroke yarabyibagiwe bisaba rero ngo nibyo narimo nkubwira ngo environnement yo kugira ngo abantu bibonane nemo ni ukubashyira mu bintu byose bisa amahirwe angana kuri byose urabyumva mu kazi bikabuko apana kugira ngo mujye cyukora byose batangiye no gukora n'ibizami online ntanukireba ruza ibyo byose ni ibyubakwa kugira ngo abantu bibone ko ari babo ariko ubwo Musanze nakweretse amajyaruguru nakweretse aho bikomoka n'ahandi abantu bafite uko babanye ariko bitavanye uko baza amoko yabo habaye imbarutso buri wese yasubira muri cya gikonoshwa cye nduyu n'uyu ndazira iki n'iki cyangwa ikintu kibonye kubera nduyu n'uyu wanyumva ngira ngo kureka rege ibyo bintu byose twazengurutsemo niba abayobozi b'inzego z'ibanze bashobora navuga ko ari gucishamo umwe bakabirukana kubera icyo kintu nanone bazize kiburyo abantu bagiye bazamuka twavuga ko ari cyo gisubizo cyiza cyo gukuraho ibyo ngibyo cyangwa se hari ukundi kwigisha cyangwa se hari indi ntambwe ikeneye guterwa mu nzego z'ibanze kugira ngo twongere tubone ikintu kiri mu leta ufete imbarutso yabaye iriya nama y'abakono mu Kinigi byose birazamuka ni gusubiramo twese tukiriba nta nubwo n'inzego urazirenganya rwose buriya icyo kora pene societe civile n'itangazamakuru baragerageza bagatunga gatoki rimwe na rimwe wagatunga bagashaka kugaca wenda ubiri inyuma kari ubisoma mbere agatangira kukuka inabi nka wa mugani dukunda guca na Joseph zaba kame mu bigori by'umuhinzi iguye mu mutego warupyisi no imbwebwe ni iki nyiramuhari razijya muri wa mutego umuhinzi araza arakubita yatangira ati nyamara nasanzemo yagera kuri ba kubita icyo kintu nicyo kiri kukubeshya ibi bintu byose mwitangazamakuru babirimo mwitangazamakuru byagiye bicamo abantu babikweshoninga sibyo sosiyete sivile igakora amaraporo abantu bakabica amazi babyumva ariko ibyo ni ibintu utapfa navuga se mu ntabwo ari ibintu wavuga ngo uzazinzika kugeza ryari bigeraho bikigaragaza so byanze bikunze rero bisaba ngo ni ugufatikanya ntabwo nabihirikira ku nzego z'ibanze kuko abaturage nabo ni abantu ariko niba ugeze nyine mu baturage bibikange bari huko nk'uko hakanzwe base abana barakura bamaze gukira urabyumva nawe bashobora kuvuga ati nanjye none nafata initiative yanjye umwe akoruganiza inama ya Kinigi undi akajya mu Kidaho buri yabaga ari dimashe ya kangahera dimashe ya nyuma y'ukwezi uriya mujyi abantu benshi bo muri uriya mujyi wa Ruhengeri bahafite amateka ya kera babaga bari Butaro cyangwa mu Kidaho
muri byo bimini bese agiye mu gice cyekwe muri byo bimini kandi nubu wasanga bijyanye n'ese musa bya ntabivuze icyo nzi cyo ntago musa bibana bimenye abimenyere so rero birasaba ngo dufatikanye inzego zibanze zo nubundi bariya kubakuraho akuraho se nubundi indi babyarase ko ari imwe bisaba ko nabandi ibyo bintu babishyira muri agenda tukunda kubivuga abantu batubatse buretse kuvuga ngo ufite stade nziza ufite imihanda iryoshye ufite amazu meza ufite ama stade ufite ibibuga by'indege abantu batari bamwe ubumwe budahari bazabirwanamo bihinduke zero bazagenda mu gice cy'umwe birasaba ngo imihigo quantitative igabanuke turebe imihigo iri qualitative mitiweri twumve 90% ariko zatanzwe mu buhe buryo ubudehe urumva qualitative harmony abantu babanye bate naho kuvuga ngo wakoze umuhanda baraburyaniramo wenda rwemeza birimo y'abakozi cyangwa se umuyede w'umunyamayaga ni yaherezaga umufundi w'umunyabyumba neza utwo tuntu katubonamo wajya guhemba niba ari kapoze niba wajya guhemba ugahera kubakiga abanyamayaga ukabahemba nyuma wajya kugira gute niba ari saa sita mugihe ugiye gutanga agacyayi cyangwa se abanyamutari ukabaha irindazi mu gihe wenda abanyagisaku bahaye umugati usize ibyo byose iyo bigenda biba igikorwa remezo ukakibona ariko cyubatswe gite cyubatswe abo bantu rero nibo bazagisenya n'umwuka wo kureba ntabwabisha amayidiya ndagushimiye kare ngo abantu babyemera biza tureba abashoboye kuvuga tukabivuga abandi bagatinya abandi bagaceceka cyangwa bakuka inabi umuntu wabona byakiriye nabi ukicecekera ariko si ko duhari se n'ubundi tuzabibona ngibyo rero dore ibyo ibiriya byose twabizinzitse dore aho bitugejeje Karya ndagushimiye asansana abakunzi b'umuryango TV namwe ndabashimiye igikenewe nta kindi ni ukubuza kongera gukubita kirya kimwe cyanyira muhari kuko ari igihe gishobora kuba kibitse ubutumwa kandi bwagufasha maze tujyanemo kandi dufashanye guhinduka birashoboka ariko nanone kurema ikintu kikagenda gitutuma abantu bakirebera rezilita n'izingi zi turi kubona tukumva ko byacitse kandi byaratangiye kera kandi byarabaye tunabireba reka mbashimire rero like na comment urazakira nk'ibisanzwe karegeya ku muryango nibisanzwe reka mwifurize ibihe byiza okay no bifurize ibihe nyifurize ibihe byiza nanjye mbyifurize abadukurikiye ariko bazirikane ko ingingo nk'izi ziragoye tuba twiteguye ama feedback meza n'amabi hari ababyakira ukundi biragoye no kubivugaho se umuntu ubonetse wese ko ikintu cy'amoko kiragoye kubera naho cyagejeje nayo kugira ngo ni nayo mpamvu mbere twavugaga abantu bakavuga atari nkawe uravuga iki ariko niba twatangiye gusoma ku nkongoro ku ntango y'ibyo byose byubatwe nayo marangamutima mfura uvuga n'umuntu yamutwara so rero batwihanganire n'utabyakira neza cyangwa se wo naba nakomerekeje kuko bisaba kubyita amazina ambabarire nta mutima mubi kandi n'undi nibaza ko tugomba kugera ahantu abantu aho kugira ngo batungwe n'ikinyoma kitazaramba kiryohereye ngo ni cya kindi nyine cyareza abanyaruhengeri bisaba ukuri gushaririye ariko iyo tubwizanye ukuri gushaririye ntabwo biba byarabaye birabira ibyo ni yero pepa niba yarasohotse murakoze cyane igitekerezo cyane wagitanga muri comment n'inyunganizi tuba twunganirana ntabwo duca iteka ahubwo no gutera imeta ariko tunahanurana kugira ngo igihugu kigendere ku murongo umwe kandi uteza imbere buri munyarwanda wese Muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza tubafite Professor Langate dushe na tuwarete byose byiza cyane dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza waduhamagara kandi kuri 078-82-50-46 ikirenze kuri ibyo turanabatwaza
Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga gasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize gini ya Moab vodka ya Moab Moab Mirano ina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga agasembuye tukabigezweho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyize za Moab byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 07/8/71/74/22 waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi niyo travel igisubizo cyawe tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa hari amahirwe yo kubona bruce kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa biroroshye birihuta birahendutse kandi birizewe ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etage ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Usanzwe utembera ukorera cyangwa suka bufite inshuti n'abavandimwe ujya gusura mu mujyi wa Huye n'utundi turere tuwukikije Covenant Parking Guest House igufitiye amacumbi meza kandi ahantu hatuje cyane Covenant Parking Guest House iherereye mu mujyi wa Huye imbere ya controle technique neza neza uyitubona icyapa kuri ako gahanda ibindi byose ukenera ubisangamo ibyumba bifite amazi ashyushye internet parking icyumba cy'inama amafunguro n'ibindi ku bantu baje ari itsinda umuryango cyangwa sabaje mu mikino inyuranye abo Covenant Parking yabashyize gorora kuko iba apartement yabo bonyine bagakomeza kwisanzura nk'abari wabo akarusho kuri wowe wumvise ubu butumwa ugabanyirizwa ibiciro iyo babwiye kuturutse ku muryango TV hamagara kuri numero 07/8/87/0002 cyangwa se 07/8/96/35/74/1 bakwakire na yombi urashaka ahantu ho gukorera kandi hisanzuye inyubako Miklink yiteguye kwakira ubucuruzi bwawe n'ibindi bikorwa binyuranye inyubako iri kuri yenzi neza ku muhanda haberanye n'ubucuruzi supermarket pharmacy kenkayori coffee shop na restaurant bar liquor store n'ubundi bucuruzi bunyuranye gana inyubako Miklink abashaka gukora ubucuruzi bwa coffee shop bar na restaurant inyubako yubatswe mu buryo buborohereza ubucuruzi burimo ibikoni n'ibindi bikoresho binyuranye Inyubako Miklink ikora ku muhanda munini imbere ndetse n'inyuma ikaba hagati mu zindi z'ubucuruzi ku muhanda ahantu hagaragara kandi hagendwa ikagira parking ihagije internet n'ibindi byose byorohereza ubucuruzi bugezweho ubu hamagara kuri numero 07/8/86/35/37/41 uhabwa andi makuru.